mwiriwe neza kandi mwagiye kugira umunsi mwiza kuri Mikoza on T Radio na on T TV. Ni njyewe rero aho ngiye kugaruka nongera gukora cya kiganiro nk'uko twari turi kumwe turimo kureba se uyu muntu yizewe akwiriye kurinda uko uburyo bwo kwizerwa ndetse n'ukuntu aba yafashwe. Muri rusange rero ni ikiganiro n'urugo rwa Karine Second Home. Ndagira ngo rero abantu babashije kugikurikirana na comment mwagiye mushyiramo, reka arizo nza mvugaho kuri comment mwagiye mushyiraho. Kano kanya rero ngiye kubakorera ikiganiro noneho mbisanisha ukuntu umuntu ashobora kuba mwiza, yaba mwiza cyane bigashobora gutuma we bimugiraho ingaruka. Ndabaha nk'urugero, ese uyu muntu abaye honest cyane cyangwa kumva ko ibintu byose akwiriye kubigira mu Mana, niho ahandi umuntu agutwara ikintu cyawe ukavuga ngo Imana izama ikindi, aho kugira ngo wumve yuko mu buzima bwawe ukwiriye kugira parity ugomba kwerekana, aho kugira ngo ukomeze kwigira honest cyane ukerekana parity yo kuvuga ngo njyewe ibi ntago mbyumva kandi uko ntabyumva ukanabihakana kutabyumva. Hari abantu rero bumva ko bakwiriye kuba mu isi bigengesereye ariko bakamara igihe kinini bafite ibibazo. Muri kano kanya ibibazo dushobora kuba nakubwira, hari igihe wowe ubwawe wishyira ku nkeke, kwihoza ku nkeke yo kubera yuko umuntu arashaka ko ugenda nk'uko wowe nk'uko abishaka, kugira ngo ugende nk'uko ubishaka. Mu gihe rero urimo kugenda nk'uko ubishaka, nk'uko we abishaka, rimwe na rimwe ukora n'ibintu bivunanye kurenza uko we yakora ibintu bivunanye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo kwitonda kwawe ni byiza koko, ariko hari igihe bishobora kuba byinshi cyane bikakugiraho ingaruka. Reka rero turebere hamwe, ese ko turimo kuvuga ngo urugo rwa kabiri, urugo rwa kabiri kirero umutima nama, buri muntu uwo ari we wese ugiye kuba yakora ikintu abasha kugira bya bintu bibiri bibanza. Hari ikintu cyambere kiza kikubwira ngo reka nkore iki, hari n'ikindi kikubwira ngo reka dukore iki ngiki. Ibyo ngicyo rero aho kugira ngo ukurikire wa mutima nama ukubwira ikintu cyiza, ahubwo wowe uhora uri wumva yuko wakurikira cya kintu kibi. Kubera iki? Umutima muntu cyangwa n'amaso yacu ukuntu agenda agira ukuntu atandukanye. Umutima nama wacu hari ibyo ukunda, ukunda kuba wanyu wabanza ukababara kugira ngo ugere ku kintu. None hari undi mutima utubwira ngo aho kugira ngo mbabare reka nce muri iranzira mbone kino kintu. Rero nakubwiye ngo mu bintu byose ukwiriye kugenda ukabanza ukajonjoramo se nkwiriye gukora iki kintu muri kino gihe. Reka nze mbikugereranyize urugo rw'abantu babiri. Urugo rw'abantu babiri, hari urugo rw'umuntu witonda, wa mundi mu rugo umugabo wawe aritonda cyangwa umugore wawe aritonda, amafaranga azanye ayajyana mu rugo, ntagashobora kugira ikintu muri sosiyete, ibintu byose icupa cyangwa fanta ayinywera mu rugo, ugasanga ibintu byose ni umuntu ugendera ku murongo. Ariko reka tuze turebe muri sosiyete muri rusange byungurike. Muri sosiyete muri rusange, wowe ubwawe ku giti cyawe n'urugo rwawe n'abana bawe bibibagirira umumaro. Ariko se wa muntu washinze alimentation akeneye yuko umugabo wawe azaza kugura ikintu muri alimentation agaha tipu umukozi we, none na wa mukozi agakunda ka kazi kubera yuko yabashije kuba we ubwe yabonye iyo tipu. Noneho ni wa muntu udashobora kuba yanywa fanta muri alimentation cyangwa tuvuge mu kabari. Impamvu adashaka kuyanywera ni iki? Nuko ni wa muntu uhora wibombaritse ibintu bye byose. Ni byiza kuko bifitiye sosiyete yawe cyangwa bifitiye urugo rw'abana bawe, abana bawe barataha nimugoroba bakamubona nk'umubyeyi akabakoresha tide. Ni na byiza koko. Ariko se muri sosiyete muri rusange biribuze kumarira iki muri sosiyete? Nta kintu birumare kubera yuko wa muntu nakubwiye wa muntu washinze ya butike ibintu byose. Tuvuge rero mu icupa, inzoga yose ayinywera ku gitanda yanyweye. Wa museriveri wa museriveri urimo guseriva, ikintu cyita kitangira kubaho nuko wa muntu ya nzoga niba uyiguru ukayicyura mu rugo, ikigaragara wa muntu ntago ari bubashe kujya gute, ntari bubashe kuba nawe ari bubone ya tipu. Ibi ni ukuvuga ngo umumaro wose uragenda ukagira gute, ukagira urugo rwawe. Ngiye kukwereka ikindi kintu cya gatatu kuri tugende kuri wa muntu. Noneho wa muntu uvuga ngo ari muri sosiyete, icya mbere najya muri alimentation, hari imyumvire azaba afite. Ya myumvire azaba afite ni iyihe?
nuko wa muntu wa mwakire neza muri ari matasi yaraje aramubwiye ati karibu umererwa neza se tugufasha iki tuvuge arashaka Joyce bite n'ukuntu umuntu ya mwakire ukuntu yamuhaye rwa rugwiro nawe najya kugenda mu kuvuga aguze ibintu by'ibihumbi 15 muri ari matasiyo muri ibyo bihumbi 15 amaze kugura ariko hasagutsemo 500 azamubwira ati nawe yamwe mu fanta nuba ngo namubwira ngo yemwe mu fanta wa muntu bizamugira umumaro nakakazi agakundi kuko yamuhaye tip kandi na wa muntu ahazace azavuga ati uriya mu papa cyangwa uriya mu mama yamaye tip yumve yuko nawe ni urugwiro n'ukugira n'urugwiro ni rwa rugwiro nahoraga mbabwira yuko wa mutima nama wundi we wamubwiye namuhe tip nuvuga ngo aba bantu babiri muri societe barakenewe ariko noneho mwebwe muri comment ndashaka kubabaza ninde ukenewe cyane ni wa muntu wigengesera ku mategeko cyangwa ni wa muntu wigengesera ibintu byose agahora ari umumarayika ntashobora gukora ikingi wa muntu wigengesere cyangwa ni wa muntu werekana yasura niba agize umujinya akavuga ngo akarakara akabikwereka ni wa muntu udashobora kurakara ngo abikwereke ayo mpamvu cyaje nababwiye ngo ni wa muntu ushobora kubika ibanga noneho kano kandi ndimo kubabwira ni wa muntu ushobora kubika we akicara akagira umwanya wo kubika no kureba vision ye no kureba ahantu ashaka kugana no kureba buri kimwe cyose ese niba koko wa muntu yitonda tumugereranye noneho n'igiti kuko nababwiye ngo igiti ntabwo kiba cyiza kubw'izina cyitwa ahubwo igiti kiba cyiza kubw'imbuto kera ni ukuvuga ngo kuba umuntu ari muri sosiyete ushobora kumusanga afite abandi umumaro no kuba umuntu ari muri sosiyete hari abantu bamwe afitiye umumaro ni ibihe byiza kurusha ibindi namwambo nababwiye ngo iki kiganiro ndagira ngo tujye tugikorana mwese kandi tugikorane tuganire mubashe kumashare mumashe kucheringa ibitekerezo byanyu ni kiganiro nababwiye yuko ni kiganiro cy'abantu bakuru kuri on to radio muzanya mutangira kugikurikirana guhera saa 4 za nijoro kugeza saa 2 za mu gitondo bishatse kuvuga ngo umuntu wari we wese yaje dukurikirana ariko utabashije kugikurikirana akagiye kuri on TV akaba yakireba mwese tugakomezanya mu bitekerezo byanyu kuko njyewe muri kano kanya murambabwira ko mbakunda kandi nkahora mbabwira ngo nzajya nza tuganire bya bintu dusanzwe dufite mu buzima busanzwe dusanzwe dufite mu ngo zacu dusanzwe dufite muri rusange yaba umwana ni kigana afite kwisanzuramo akaba yavuga ukuntu abyumva kano kanya ari nayo mpamvu mbabwira ese we mwana uri aho ngaho ubona papa wawe buri munsi inyungu zose abonye ziza ku muryango wawe nawe uze kugira ikintu bivugaho noneho nawe wa mwana ubona yuko hari inyungu papa wawe yinjiza zikagira abandi bantu zigirira akamaro muri sosiyete muri rusange nawe uze kujya muri comment wandike kugira ngo ukomeze kugenda utwereka kubana natwe ugira noneho reka nze nivugira ikindi kintu cya gatanu ndabizi neza yuko mushobora ku ikindi kintu cya kane sorry mushobora kuza amuvuga yuko nerekanye ko umuntu mubi cyangwa umuntu waya ariko reka nze imbereke ikintu kimwe ni ukuvuga ngo hari abantu benshi bumva yuko abantu kuba bisanzwe muri sosiyete hari ikintu bamariye sosiyete ari abantu b'abakene reka turebere abantu bashinga amafondasiyo yasinze fondasiyo akavuga ngo ngiye gufasha abantu bahantu ni ibintu bigira umumaro abantu benshi kabone nubwo muri fondasiyo yaba yarakwishyuriye gusa ishuri yaguhaye basically nawe ukwiriye kujya gushaka ikindi kintu ariko si uwo muntu yaza guceceka akikunda hari abantu uyu munsi bafite amafaranga yabo bakaba bafite amafaranga yabo ariko ayo mafaranga yabo akaba afitiye umumaro kuri bo abana babo bakaba bashobora kujya i Burayi bakiga i Burayi bagakorera buri kintu cyose hari n'undi muntu ufite amafaranga kubera ko hari abana 10 yishyurira kugira ngo rero twubake sosiyete
kugira ngo societe tugire societe ikomeye, tugire societe itagira ama divorce, tugire societe itabeshyanya imibanire. Uyu munsi urubyiruko rwo muri ino minsi rurimo kujya muri social media bakaboshobora kujya mu gusaba bakanakwa bakanasezerana kwa pasteri, nibagiye gusezerana mu rukiko bagakora fake marriage, bamara kuyikora ejo nejo bundi bagatangira gushyirana hanze ibintu bakora. Nukubera iki abantu barimo kubaho muri ubwo buzima? Nuko turimo kugenda duca bwa bumuntu, turimo guca kugenda duca ya nyabutatu nyarwanda idatandukana. Turimo kandi murabizi yuko no muri Bible ari nyabutatu irimo, turimo kugenda cya kintu cy'umuntu tugenda tukibora. Ntabwo ngiyewe nje kugira ngo mbigishe umuntu, ahubwo nje kugira ngo twibukiranye twibukiranye ya mahame yatumaga twese tubasha kuba twaba abantu, twese kuba twabasha kuba turi ba bantu bahorana, twese kuba turi ba bantu. Rero nongera kubibutsa yuko ni ngiye kuri mikoro za Onti Radio na Onti TV tuzanye dukorana kino kiganiro, ariho nababwiraga n'abantu babiri, n'umuntu ufite inyungu azifitiye umumaro ku muryango we, ni n'undi muntu ufite inyungu ku bantu bose. Ubwo abantu muze kujya muri comment, muze kujya muri comment mumbwire se twabikora gute, twakomeza kuganiriza society gute. Amahoro y'Imana abe kuri mwebwe. Ciao ciao.